Samweli wa mbere igice cya kabiri. Hana ashimira Uhoraho. Hana asenga agira ati: umutima wanjye wasabwe n'ibyishimo kubera Uhoraho. Uhoraho niwe nkesha imbaraga. Abanzi banjye mbahaye urw'amenyo. Uhoraho ndagushimira ko wankejeje. Uhoraho ni wowe muziranenge wenyine. Nta yindi mana ibaho uretse wowe. Mana yacu ni wowe wenyine rutare twegamira. Ntimugasukiranye amagambo y'ubwirasi. Ntimukavugane agasuzuguro. Kuko Uhoraho ni Imana izi byose. Niwe uzi impamvu z'ibikorwa byose by'abantu. Imiheto y'intwari iravunika. Naho abanyantege nke abagwiriza imbaraga. Abari barariye bagahaga ubu barashaka aho baca inshuro. Naho abari baraguye umudari ubu baradamaraye. Umugore wari ingumba abyaye 7. Naho uwari wishimiye urubyaro arigunze. Uhoraho arica kandi akabeshaho. Niwe ujyana abantu ikuzimu, kandi niwe ubakurayo. Uhoraho atanga ubukene n'ubukire, acisha bugufi kandi agakuza. Akura umunyantege nke mu mukungugu, umukene nawe amukura mu ivu. Abicaza mu mwanya w'ibikomangoma, abashyira mu rwego rw'abanyacyubahiro. Koko isi yose ni iy'Uhoraho, niwe wayishinze ku mfatiro zayo. Uhoraho arinda abamwubaha, naho abagome batikirira mu icuraburindi. Nubwo bagira imbaraga ntibazarokoka. Uhoraho azarimbura abanzi be, azabakubitisha inkuba yibereye mu ijuru. Azacira imanza abatuye isi bose. Azaha ububasha umwami yitoranyirije. Azakuza uwo yimikishije amavuta. Hanyuma Elikana asubira iwe i Rama, naho umwana Samweli aguma i Shilo akorera Uhoraho, atozwa n'umutambyi Eli. Abahungu ba Eli. Abahungu ba Eli bari abapfayongo, ntibitaga ku Uhoraho no kubyo abatambyi bagomba gukorera rubanda. Iyo umuntu yaturaga igitambo, umwe mu bagaragu babo yazaga aho batetse inyama, afite igikanya cy'amenyo 3, akakijomba mu ngunguru cyangwa mu isafuriya cyangwa mu nkono cyangwa mu cyungo. Nuko ibyo icyo gikanya kijabuye bikaba iby'umutambyi. Nguko uko bene Eli bagenzerezaga Abisirayeli bose bazaga i Shilo. Ndetse umutambyi ataranatwika urugimbu rw'igitambo, umugaragu we yarazaga akabwira uwatambaga igitambo ati: mpa inyama zo kosereza umutambyi, ntashaka ko umuha izitetse, arishakira imbisi. Iyo undi yamusubizaga ati: reka babanze batwike urugimbu, hanyuma utware izo ushaka. Umugaragu yaramubwiraga ati: zime nonaha, niba wanze ndazitwara ku gahato. Icyo cyaha cya bene Eli cyari gikomeye cyane k'Uhoraho, kuko batubahaga amaturo yamugenewe. Samweli akiri muto. Umwana Samweli yiyambariraga ikanzu y'umweru agakorera Uhoraho. Uko umwaka utashye, nyina wa Samweli yamudoderaga umwambaro akawumushyira iyo yajyanaga n'umugabo we i Shilo gutamba igitambo cya buri mwaka. Eli yasabiraga umugisha Elikana n'umugore we, akabwira Elikana ati: Uhoraho azaguhe kubyarana n'uwo mugore abandi bana bo gusimbura uwo wasabye Uhoraho akamumutura. Hanyuma bagasubira iwabo. Nuko Uhoraho agirira Hana impuhwe, abyara abandi bahungu 3 n'abakobwa 2. Naho umwana Samweli akomeza gukurira mu nzu y'Uhoraho. Eli acyaha abahungu be. Umutambyi Eli yarageze mu zabukuru,
amenye ko abahungu be bitwara mu Bisiraheli nuko basambanaga n'abagore bakoraga ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Arababwira ati, ibyo nabumviseho ni ibiki? Abantu bose bavuga ko mwifata nabi. Bana banjye nimusigeho. Ibyo numva ubwoko bw'Uhoraho bubavugaho biteye isoni. Iyo umuntu akoreye undi kosa, Uhoraho ashobora kubunga. Ariko se iyo umuntu acumuye ku Uhoraho, ninde wabunga? Nyamara abo bahungu ntibigeze bita ku byo se ababwira. Koko rero Uhoraho yari yamaze kwemeza ko bagomba gupfa. Naho umwana Samweli yakomezaga gukura neza, ashimwa n'Uhoraho n'abantu. Umuhanuzi ahanurira Eli n'urugo rwe ko bazahanwa. Umuhanuzi asanga Eli aramubwira ati, Uhoraho aravuze ati, nimenyesheje ba sogokuruza igihe bari mu Misiri bakorera umwami wabo, mu miryango yose y'Abisiraheli. Sogokuruza Aroni niwe wahisemo ngo ambere umutambyi, ashingwa imirimo y'urutambiro rwanjye no kunyosereza imibavu no kungisha inama. Ndetse we n'abamukomokaho nabeguriye umugabane ku bitambo bitwikwa Abisiraheli batura. None se ni kuki mutubaha ibitambo n'amaturo nategetse ko banzanira mu nzu yanjye? Dore murabyibushywa n'inyama nziza z'ibitambo ubwoko bwanjye bw'Abisiraheli banzanira. Kuki wubaha abahungu bawe kuruta uko unyubaha? Njyewe Uhoraho Imana y'Abisiraheli nari narasezeranije urugo rwawe ndetse n'abazagukomokaho bose ko muzambera abatambyi iteka ryose. Ariko noneho mvuze ko atari ko bikimeze. Abanyubaha nzabakuza, naho abansuzugura nzabakoza isoni. Bidatinze ngiye kukuvutsa abanyamaboko mu rugo rwawe no mu nzu yawe, ku buryo ntawo muri mwe uzagera mu zabukuru. Abisiraheli bazagubwa neza, naho mu ngoro yanjye uzahasimburwa n'undi, kandi mu rugo rwawe nta musaza uzongera kuhaboneka. Abenshi mu muryango wawe bazakenyuka, n'abazakomeza umurimo w'ubutambyi bazaguteza ishavu n'intimba. Ikizabikwemeza ni uko abahungu bawe bombi, Hofuni na Finehasi, bazapfira umunsi umwe. Nzitoranyiriza umutambyi w'umunyamurava uzakora ibyo nifuza. Nzamutonesha we n'abazamukomokaho, bazahora bagaragiye umwami nimikishije amavuta. Uzaba yarokotse mu bazagukomokaho azajya kwikubita imbere yabo batambye kugira ngo arebe ko yabona igikoroto cy'ifeza cyangwa akamanyu k'umugati, kandi abinginge kugira ngo bamuhe akazi babonye kose mu mirimo y'abatambyi, abone icyo kumutunga.